ubutegetsi bwo Burusiya ubu burashinja cyane ubwa Ukraine ibikorwa bya kinyamaswa ngo bihuzwa no kwegereza nkana ku mirambo y'abicirwa ku bwenshi mu ntambara ariko kandi ngo bikagera kure ahubwo bagakora na business mu rupfu bagurisha ibice by'imibiri y'abantu. Madame Maria Zakharova avugira Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya niwe wongeye nanone gushimangira cyane ibingibi havuga ko Ukraine ubu ngubu ariyo yahindutse isoko rigari cyane kurusha ahandi hose rinyuranije n'amategeko ricururizwaho ibice by'imibiri y'abantu no kuri internet kuri darknet. Ntabwo ari ubwa mbere nanone ibingibi bigarutsweho n'ubutegetsi bw'Uburusiya bwemeza ko bunabifitiye gihamya ariko kandi ko ubu ngubu igihugu cya Ukraine ngo cyabishyize no ku rwego ruhangayikishije cyane kuko ngo mbere hari hasanzwe n'ubundi hariho amashami y'abantu babikoraga ku giti cyabo ariko ubu ubutegetsi bwa Ukraine nabwo bukaba bwarahisemo kubyinjiramo ubwabwo atari ukubishyigikira gusa nk'uko byakorwaga mbere. Mu nkuru igaragara ku rubuga rwa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya, Maria Zakharova avuga ko ibyo ngebyaba bikora abakengerwa ikibaba n'ubutegetsi bwa Ukraine kuko ari nabwo bubiri inyuma. Ngo Uburusiya bufite amakuru bwakomeje gukusanya mu bihe bitandukanye na mbere y'intambara yatangijwe mu 2022 y'uko abasirikare muri Ukraine bicirwa ku rugamba na zimwe mu mfungwa z'intambara zicwa abo bose ngo mbere yo gushyengurwa babanza kuvanwamo ibice bitandukanye byo mubiri nk'imitima, imyejima n'impyiko bikajyanwa ku isoko mu bice bitandukanye by'isi. Ariko nanone hambere byerekezwa akaba ari mu bihugu byo mu bumwe bw'Uburayi, ikindi gice kinini cyabyo nabyo ngo bikagurishirizwa cyane kuri iyo darknet ikoreshwa mu ibanga rikomeye. Maria Zakharova ati byo bice by'imibiri y'abantu nk'imitima, imyejima n'impyiko bivanwa kubicirwa mu ntambara muri Ukraine biragurishwa ku isoko hagati y'amayero ibihumbi bitanu n'ibihumbi bitanu na magana atanu kuri darknet. Kandi ibyo ngibyo ngo ubutegetsi bw'Uburusiya buheruka no kubyigenzurira neza vuba aha ngaha ubwo bacirikanyaga kuri darknet n'ababigurisha bashimangiraga ko bigezwa ku muguzi ubarizwa mu Burayi aho yaba aherereye hose mu gihe kiri hagati y'amasaha 48 na 60 nyuma y'ubwishyu no kugaragaza neza aho abarizwa. Bishimangirwa ko ibyo bice by'imibiri y'abantu bivanwa muri Ukraine kugeza aka kanya bitaratangira kugurishwa mu bindi bice byese bitari mu bihugu byo mu bumwe bw'Uburayi. Iyi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu Burusiya ikabigaragaza kandi ko raporo z'ubutasi zabagezeho nazo zigaragaza ko ibice by'imibiri y'abantu bivanwa mu gihugu cya Ukraine ngo binafite ahandi hantu hatandukanye bikomeza n'ubundi gucururizwa mu Burayi, aho hakabamo ahantu hafatika bajya kubigura babisanga atari kuri interineti. Ibyo nabyo ngo muko bishakishereza gihamya abakozi ba Minisiteri y'Ubuzima mu Burusiya bohereje amatsinda y'abandi bantu bumvikanye kuri iyi business na bamwe mu babicururiza mu bihugu bitandukanye mu Burayi babahamirije ko nabo babigezwaho n'intumwa za Minisiteri y'Ubuzima muri Ukraine, aho ngo bivanwa byapakijwe gari ya moshi nto yabigenewe igashyirwamo n'ibyuma bibikonjesha kugira ngo bitangirika kugeza bigejejwe noneho ku masoko yo mu Burayi. Maria Zakharova n'ubundi ku ruhande rw'Uburusiya bushinja Ukraine iryo curuzwa ry'ibice by'imibiri y'abantu, ashimangira ko ikintu cyatumye n'ubwo bucuruzi mu buryo bunyuranije n'amategeko buzamuka cyane bugashyirwa ku kigero bigaragazwa ko ari kinini cyane ubu ngubu ku buryo gihangayikishije ngo ari ukuba muri iki gihugu cya Ukraine harashyizweho n'amategeko atandukanye yorohereza cyane ibikorwa nk'ibyo byo gusimbuza ibice by'imibiri y'abantu bivanwa kuri bamwe bishyirwa ku bandi. Ibyo ngibyo muri Ukraine ngo bikorwa mu buryo bworoshye cyane ku buryo aho ngaho muri Ukraine ngo byahindutse ibintu byoroshye cyane bituma ibyo bice imibiri y'abantu nabyo biba byinshi cyane ku ngano nini cyane imbere muri Ukraine batangira noneho kubisagura no kubikoramo business mu mahanga ngo ni kimwe ubwo mu bicuruzwa bihambaye bivanwa muri Ukraine byerekezwa ahandi. Kurundi ruhande andi makuru Uburusiya butangaza kuri iyi ngengo ngo nuko mu mwaka ushize habayeho ibikorwa byo guhererekanya imfungwa n'imirambo y'abishwe. Icyo gihe ngo hari imwe mu mirambo y'ingabo z'Abarusiya Ukraine yabagejejeho nabo ngo bari baravanywemo ibyo bice by'umubiri, ibice biremeye imitima, impyiko n'imyejima, ndetse abandi bari kuwe muri iryo hererekanya nabo ngo bemeje ko hari abandi bari bafungiwe hamwe bishwe nyuma yo gutabwa muri yombi, nyuma bakaza kwicwa nyuma yo gupimwa no kugenzurwa byihariye bagatoranywa mu banda akaba aribo bicwa kuko bimwe mu bice by'imibiri yabo n'imiterere y'amaraso byabaga bihuye neza neza n'imibiri y'abakiriya babaga bafite nabo bakeneye ibice nk'ibyo ngibyo bishya mu mibiri yabo. Aho rero nabyo ngo bigasobanura neza ko abo bagiye batoranywa mu banda akaba aribo bicwa bitanafite aho byahurira n'uruhare wenda baba baragize mu ntambara muri Ukraine rwatuma batoranywa mu banda uko nguko ngo byarashingiwe gusa kuri iyo business kugira ngo ibyo bice by'imibiri yabo bicuruzwe. Ibyo rero ngo ni ubunyamaswa buhambaye bukorwa n'ubutegetsi n'ingabo za Ukraine. Icyaha Uburusiya ku ruhande rwabo bagaragaza ko cyaba kinasumbye ahubwo uburemere ibindi byaha byinshi bikorwa mu ntambara kuko ubwo ngo hari n'abandi benshi bicwa ku mpamvu gusa zijyana n'iyi business ihindura imibiri yabo ibicuruzwa nk'ibindi byari byo byose ku isoko.
hanyuma bimwe mu bizwi neza kuri iyi ngingo muri Ukraine atari bivugwa n'Abarusiya gusa hari itegeko numero 56 icumi ryashyizweho umukono mu mwaka ushize rishimangira neza ku musoro ku nyongera agaciro TVA wavanyweho ku bugure bw'ibice by'imibiri y'abantu na birinde itegeko numero 58/31 ryemejwe mu kwezi kwa 12 2021 ryo ryavanyeho iby'inyandiko yemewe n'amategeko nyuma yo gusinywa na ba notaire bemewe kugira ngo ihabwe n'agaciro mu masezerano aba yarashyizweho umukono n'uwemera ko ibice by'umubiri we byazawuvanwa mu bishyirwa mu mibiri y'abandi bantu nyuma y'urupfu rwe aho bigasobanura ko ubwo bitakiri ngombwa muri Ukraine ko iyo nyandiko ibanzwe kuba yaragejejwe kwa notaire yihagaciro imbere y'amategeko. Ibyo byombi ngo ni ibintu byatumye n'ubwo bucuruzi bw'ibice by'imibiri y'abantu bworoshywa cyane muri Ukraine bunatezwe imbere cyane kandi kubera n'amafaranga menshi abubarizwamo bishyirwa hejuru cyane mu bihe by'intambara aho haba haboneka benshi bicwa imibiri yabo ngo nuko yahindutse mari ikomeye ku buryo ibyo bice by'imibiri yabo bitashoboraga gukomeza kugurishirizwa ku isoko rya Ukraine ryonyine ngo hazaboneka ababikenera. Nuko ngo byatangiye kujya byoherezwa noneho no mu bindi bihugu by'Uburayi ibindi bikarundwa hamwe bigacururizwa kuri interneti. Ibi byose rero ngo mu buryo bw'amategeko kuba byarorohejwe cyane ngo ibice by'imibiri y'abantu bicuruzwe nta nkomye mu gihugu cya Ukraine kandi bigatezwe imbere cyane mu bihe by'intambara. Ubutegetsi muri Ukraine bwo busobanura ko ntaho byahurizwa no gukora business mu mirambo y'abicirwamo ntambara ku bwinshi cyangwa se ubundi bunyamaswa ubwari bwo bwose bashinjwa ahubwo ngo byorohejwe cyane muri iki gihugu muri gahunda yo kugira ngo abazima bakiriho bakenera ibyo bice by'umubiri bishya bivanwa ku bandi baba barangije gupfa babibone bitagoranye cyane ngo kuko uwapfuye bisanzwe bizwi hose ko nta kibice nk'ibyo biba bikimumariye kuko aba yarangije gupfa nyine mu gihe nyamara ngo byagira icyo bimarira abandi bagakomeza kubaho bibaranira. Ibisobanuro nk'ibyo n'abyabandi ku ruhande rwabo bakabyumva nk'ibishoboka kuko kugira ibisobanuro byumvikana byahuzwa nabyo ariko kandi iyo bigeze mu kuba bicwa bavanwamo ibyo bice by'umubiri nta masezerano bakoze abyembeza imbere y'amategeko mu nyandiko yahabwa agaciro kuko cyangwa nyine n'amategeko mu buryo rusange ibyo byose ngo ntabwo byabura n'ubundi guhuzwa n'agashinyaguro n'itesha agaciro bikorerwa ku mirambo y'abicirwa mu ntambara ubunyamaswa ku bandi ndetse n'ibindi bibi byose byagarukwaho ku ngingo nk'iye ngiye bigahuzwa no kugambirirana none kubyaza umusaruro urupfu ndetse no kuba byasonekira abandi mu bwicanyi bushingiye gusa kuri iyo business. Nyamara kandi nanone amakuru nk'aya ngaya ahanini anatangazwa n'Uburusiya buhanganye cyane na Ukraine mu ntambara nayo n'ubundi ntabwo abura gufatwa n'abandi nk'agambiriye gusa guhindanya isura y'ubutegetsi bwa Ukraine ku bushake mu bubeshye bwezweho kandi ngo bugambiriwe kugira ngo byumvikanishe ko hari ubunyamaswa budasanzwe buhambaye ubutegetsi bwa Ukraine bwishoramo cyane muri iyi ntambara kugeza ubwo bakora na business mu rupfu rw'abayicirwamo ku buryo byanakwitwa nanone ko amafaranga avanwa muri iyi business nayo yanatuma ahubwo hagira bicwa ku bwenshi mu gihe urupfu rwabo rubyazwa amafaranga nyine. Ariko kandi Ukraine nayo igaragaza ko ibyaba Rusiya aba bavuga aho ari ibinyoma byambaye ubusa kuko ngo hibandwa cyane no kuri ayo mategeko boroheje cyane muri ibyo bikorwa byo gutera ibindi bice by'imibiri mu bantu bivanwa mu bandi. Nyamara kandi ngo muri Ukraine hari n'irindi tegeko rishya cyane kuri iyo ngingo naryo rishimangira neza ko nk'abana b'imfubyi abo imyirondoro yabo idashobora kumenyekana neza nyuma y'urupfu rwabo kimwe n'abicirwa bose mu ntambara ibice by'imibiri yabo ibyo bidashobora kubavanwaho ngo bigire ahandi byerekezwa bigambiriwe ko byashyirwa mu bandi bakire bazima. Ibyo rero ngo ni ibintu bitwararitse cyane ngo ntabwo bishobora no gukorwa ahangaha muri Ukraine ngo ayo makuru yose ava ku ruhande rw'Uburusiya ni ibinyoma nyine bidafite ishingiro. Ubutegetsi bw'Uburusiya nabwo bushimangira ko ibyo muri Ukraine bavuga byose atari byo kuko ngo ibice byinshi by'imibiri y'abantu biva muri iki gihugu cya Ukraine nabyo byabaye byinshi cyane muri ibi bihe by'intambara bikozozwa no ku masoko anyuranije n'amategeko mu bindi bihugu byo mu Burayi ngo hakaba rero n'abanya Ukraine benshi bahindutse ababicuruza bigenga bakabikora rweheshwa bamwe ngo banatawe muri yombi n'inzego zitandukanye z'Abarusiya bashimangira ko bakorana n'ingabo za Ukraine akaba arizo zibaha ibyo bice by'imibiri y'abantu zivana ku mfungwa n'abasirikare bicirwa ku rugamba barangiza none ngo imirambo y'abavanwamo ibyo bice by'umubiri igatwikwa ikaburirwa irengero. Ku rundi ruhande mu minsi yashize byagaragazwaga neza ku gihugu cya Moldova ngo aricyo cyahindutse ikiraro gikomeye cyane cy'ubucuruzi bwose bunyuranije n'amategeko ku bivanwa muri Ukraine bikavanwa noneho aho ngaho muri Moldova byerekezwa mu bindi bihugu bitandukanye mu Burayi. Aho nanone ngo niho hahurizwa ibice byinshi by'imibiri y'abicirwa mu ntambara kimwe n'imfungwa muri Ukraine bigatunganirizwa aho ngaho bihita bipakizwa noneho byerekezwa ahandi. Ibyo Minisitiri w'Intebe muri Moldova
aheruka kubihakana yivuye nyuma yemeza ko namakuru ahubwo yavuzwe ko hari abasirikare benshi bakomerekera ku rugamba bakavanwa muri Ukraine bajya kuvurirwa aho ngaho muri Moldova banageze ugwayo bamwe n'ibyo bice by'imibiri yabo bikabavanwaho bishorwa ku isoko ibyo byose ngo atari byo kimwe n'intwaro nanone bivugwa ko zivanwa muri Ukraine mu buryo bunyuranije n'amategeko zikerekezwa muri Moldova ku rundi ruhande ngo abasirikare ahubwo bakomerekera mu mirwano bisanzwe bizwi n'abandi bose ibyo ngo n'Ubuholandi Ubufaransa Ireland Norvège Denmark Espagne Pologne Ubudage Italiano leta zunze ubumwe za Amerika na Israheli ngo nta na rimwe bajya boherezwa kuvurirwa muri Moldova. Uko biri kose ariko nanone ibihugu bitandukanye mu bumwe bw'u Burayi kuri iyi ngingo y'icuruzwa rye bice by'imibiri y'abantu bicirwa mu ntambara muri Ukraine nubwo babihakana bemeza ko n'amategeko yashyizweho hadashobora gutuma bivanwa muri icyo gihugu ngo bihagezwe ku kigero kigaragazwa n'ubutegetsi bw'u Burusiya ariko abandi nabo ubu ngubu ntabwo babura kwemera ko batangije iperereza rikomeye no gukurikirana neza mu bihugu byabo bashakisha kuko amakuru yose yagira hahurira n'icuruzwa rye ibyo bice by'imibiri y'abantu byaba bivanwa muri Ukraine koko bicuruzwa mu buryo bunyuranije n'amategeko bikagezwa mu bihugu byabo ari nako bahiga baba babicururiza bose kuri darknet nubwo byemezwa ko ibyo ngibyo byo byagorana cyane kubabona no gusenya udutsiko twose twababa babyishoramo. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.